Reka nanone njye kubasuhuza, mbashimira kandi mbaha ikaze hano kuri Key Property. Nemewe nk'uko bisanzwe. Uyu munsi rero ngiye kubereka iyi nzu nziza cyane iri kugurishwa miliyoni 140. Ahantu turi urabona ko neighborhood yo ni sawa cyane, kaburimbo ni imbere hariya, urabona ko ni ibintu byiza cyane. So turi rero mu Busanza, ahantu hazwi nko kwa Bamporiki. Rero ahantu heza, karitsiye nziza, bari kubaka amazu meza mashyashya. Aho tugiye kureba ino nzu iri kugurishwa miliyoni 140, harimo n'ibiganiro bikeya. Reka tugendane. So iyi ni parking, hano hashyiramo imodoka ebyiri, urabona ko ari sawa. Reba rooftop hejuru. Reka njye mbereke uko bimeze, design nziza, izi ndabo z'amavaze bagiye bashyiramo, ubona ko ni inzu nziza. Inzu y'ibyumba bine, douche na toilette eshatu, salon na salle à manger, igikoni cyiza mu nzu hanze, ndetse n'inzu y'umukozi. Reka tugende rooftop mbereke. Urabona ko uzamutse hano turagenda, ubona ko iyi ni inzira ijya kuri rooftop. Reka mbagezeyo yacu. Muri kubibona hano ufite neighborhood ya Kabeza na Kanombe ku kibuga, ubona ko ni ibintu byiza cyane. Hariho amavaze. Icyo ushobora gukora ni ukuza ugashyiraho umutaka bigahita bisa neza. So neighborhood muri kubona ko ni ahantu heza cyane, kubaka amazu meza cyane ari modern. Kaburimbo ngiri hari imbere, ni umunota umwe, ubona ko ni ibintu byiza. Neighborhood muri kuyibona. Reka mberekemo imbere. Reka twinjire mu nzu mo imbere turebe uko bimeze. Aya ni amasikariye azamuka kuri salon, balcon. Wabona ko ni balcon nziza cyane. Hano kuri salon, urukuta rwiza cyane rusa neza. Tukaza twinjira mu nzu, urabona ko urugi rwiza cyane rwa muvura. Urabona ko uru rugi baduhaye ni urugi rwiza cyane rumeze neza. Urabona ko ibaraza hano kuri salon ni sawa cyane. So reka twinjire turebe mu nzu mo imbere se bimeze biti. Wow, twageze muri salon, urabona ko ni salon nziza, plafond ni gypsum, muri kubibona, amatara meza cyane, TV stand yacu ngiriya, urabona ko irasa neza cyane. Kuri miliyoni 140, Kanombe mu Busanza, ahantu heza cyane, uhita ugera hafi yo kwa Bamporiki, hafi ya Kabeza, urabona ko ni ibintu byiza. Salon yacu urabona ko ni salon nziza rwose, imeze neza, irasa neza cyane. Reka dutemberane tuvuye muri salon mbajyane muri salle à manger. Urabona ko ni salle à manger nziza, ifite ukuntu ikase neza. Reba plafond gypsum, urumuri rwiza cyane. Ngiyi sink ho gukarabira umaze gufata amafunguro yawe cyangwa mbere. Dore aka miroir keza cyane. So noneho twava muri salle à manger, hano dufite iki gikoni kiri open kitchen cyangwa se American style, cyiza, gifunguye kandi kinini gihagije, gifite utubati twinshi. Urabona bino bintu, urabona ko aya malavabo meza cyane yo kogerezamo. Reka turebe ko harimo. Urabona ko amazi rwose hano biba bisa neza cyane. So ngaha hari aho gushyira oven, firigo ikazajya hano mu rundi ruhande. So urabona ko hano rero ni igikoni kiba gisa neza, giteguye, kiri open, aho ushobora no kuhashyira amafunguro yawe usavinga, cyangwa se hari ukuntu hano bakahashyira udutebe bakazengurutsa bikaba nk'akabari. So tujye mu byumba. Icyumba cya mbere cy'abashyitsi ngicyo, urabona ko ni icyumba kimeze neza, gikase neza, amarangi meza, amakaro meza cyane nk'uko muri kubibona. Iki cyumba rero kirihariye cyangwa se kiri self contain. Urabona ko iyi ni douche y'icyumba cyacu cya mbere cy'abashyitsi. Douche urabona ko ni nziza cyane, imeze neza, urabona ko ibikoresho byose irabifite. So tuvuye hano mu cyumba cya mbere, reka turebe ibindi byumba bisigaye naho turebe uko byifashe. Reka twinjire muri corridor mbereke uko bimeze. Wabona ko dufite corridor nziza, ni inzu nziza cyane ndende, ifite ukuntu ifitemo umwuka uhagije. So aha dufite uriya muryango ujya mu gikari, aha tukagira ibindi byumba bibiri bisangiye douche na toilette. Dore icyumba cya mbere ngiki, urabona ko ni kinini, kimeze neza, kirahagije, muri kubibona. Reka rero mbereke ikindi cyumba cya kabiri, ubwo kiri ku ruhande. Rwa hano niho kiri nacyo. Urabona ko ni icyumba cyiza, ibyumba binini bifite ukuntu inzu ni ndende rwose, umwuka uhagije. Reba amadirishya manini ameze neza. So tuvuye muri iki cyumba rero, uko ari ibyumba bibiri nk'uko yaberetse, biraza bigasangira iyi douche na toilette. Urabona ko iyi douche na toilette niho ibyumba bibiri biza bigahurira. Ubona ko ni ibintu bisa neza, ibikoresho byose birimo. So tumaze gukora ibyumba bitatu, tujya kureba icyumba cya nyuma aricyo master. Muri tukiri iyi korodori, uruhande rw'ibyumba tubivuyemo, wakomeza aha tukajya muri master. Already twinjiye igice cya master cyangwa se iki cyumba cya nyir'urugo, tugahera muri iyi douche. Urabona ko dufite douche nziza, douche nini yisanzuye, ifite ibikoresho byiza, nayo muri kubibona buri kimwe cyose hano kirimo. Ubona ko ni douche imeze neza. So tukiva rero muri iyi douche, dukomeza tujya mu cyumba nyirizina, ariko tugahera mu rwambariro. Ahangaha ubona ko duhita tugera iyi side ya garde-robe. Ubona ko ni garde-robe nziza nini, ikase, ibiteguye neza, isa neza. So ubwo twava mu rwambariro tugakomeza muri iki gice cy'icyumba. Urabona ko bashyizemo uru rukuta rugabanya urwambariro ndetse n'icyumba nyirizina. Ubwo ahangaha rero ukaba uri mu cyumba, urabona ko ni gypsum, kimeze neza rwose. Naha mu rwambariro urabona ko ni gypsum, urabona ko birasa neza. Reba urwambariro hariya, umutwe w'igitanda uri kubibona. Urabona ko ni icyumba cyiza gihagije, bakase neza rwose. Aha ni igitanda gusa, kuko twabonye ko urwambariro rufite umwanya warwo, ndetse tukagiramo n'iriya douche na toilette nayo ifite umwanya wayo. Urabona ko ni ibintu byiza biteguye neza. Rero iyi master yacu iraza igasohoka hanze, ikagira iri baraza, iyi terrasse, ndetse ukaba wanafungura ugahita ujya hejuru kuri rooftop nk'uko mwabibonye. Reka mbereke mu gikari. Twara mu gikari rero, turebe mu gikari h'inzu yacu. Urabona ko ni igikari cyiza, kinini, cyisanzuye. Reba ko ni inzu ikase neza. Urabona ko hano uhita usubira ku irembo, ariko utarajya ku irembo reka mberekere mu gikari neza. Aha ni hamwe hano bazashyira bya byuma byo kwanika imyenda, cyangwa se bashobora no kubishyira n'aha ngaha, byaterwa n'uko mwabipanga. So reka tugende, ariko ndumva ibyuma ngibiriya, hari kiriya cyuma hariya hejuru ukazashyiramo umwenda, urusinga rukagenda rukajya mu cyashya hirya hariya. So urabona ko iki cyose ni igikari. Rero hano dufite igikoni cyo hanze n'aho gukarabira, muri kubibona ko birasa neza. Hirya tukagira amazu cyangwa se inzu y'umukozi, ndetse n'ikigega cyo hejuru. So iyi ni stock, muri kubibona. Ubwo inzu y'umukozi izaba ari iyi, ni iyi ngiyi, ni harari uri hano ku nzu. Hano harimo douche na toilette by'umukozi, hejuru naho ikigega ngikiriya. Urabona ko ibintu byose birateguye. Aha naho ugahita usubira ku irembo. Guys, nk'uko tumaze gukorana tuba rero, mubona ko maze kubereka ya nzu yacu. Nongera mbibutsa ko twari turi Kanombe mu Busanza, hafi yo kwa Murikineza, ni hafi ya kaburimbo n'umunota umwe. Yubatse nziza cyane, bari kubakamo amazu meza cyane ari moderne, aho twarimo tureba inzu yacu iri kugurishwa ku giciro cya miliyoni 140, ziganirwaho gatoya. Parikingi y'imodoka ebyiri nini z'amajipe, ibyumba bine, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger, igikoni ndetse na rooftop. So ni kare rero, hamagara kuri iyo nimero kuri screen maze ngusurishe. Gusura ni ubuntu, kandi ntiwibagirwe no gukanda subscribe kuri Key Property. Murakoze cyane.